Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu, kagenewe gusomwa n'abana batangira kwiga gusoma, biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Kitwa "Duturane mu Mahoro". Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2019. Inkuru yanditswe n'Umutesi Angelique, yari afite imyaka 9, yiga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza. Mu gihe tuba turi gusoma aka gatabo, ndakubaza ibibazo numve ko ibyo turi gusoma uri kubisobanukirwa neza. Ngiye kubasomera rero kandi mukurikire. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, kandi nindangiza gusoma noneho muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire, utege amatwi, sibyo? Duturane mu Mahoro. Kayi yari atuye ku musozi wa Bweru, akaba yari afite umugore n'abana babiri. Bari baturanye na Karamu. Karamu yarishongoraga cyane. Umunsi umwe Karamu ajya gusura Kayi, bamwakira neza, baramuzimanira. Ngaho subiza, twasomye ngo Kayi yari atuye he? Twasomye ngo Kayi yari atuye ku musozi wa Bweru. Noneho dukomeze dusome. Bwa bwishongozi bwa Karamu ntibwishira, atangira kuvuga ko ari we ukunzwe cyane. Kayi we yaritondaga agacisha make. Aramubaza ati: "Uvuze utyo ushingiye ku ki?" Karamu aramusubiza ati: "Ubushobozi bwawe ni buke, ntawe utagusuzugura. Mvura na Muyaga bose urabatinya." Karamu akomeza ubwishongozi bwe ati: "Abantu barankunda kuko nshoboye. Abayobozi baranyitabaza ngo basinye." Kayi amusubiza mu ijwi rituje ati: "Ntawagukenera wenyine ntahari." Noneho reka nkubaze, kubera iki ntawakenera ikaramu adafite ikayi? Ni uko udafite ikayi, ikaramu utabona aho uyandikisha. Nanone dukomeze dusome. Bakiganira, umwana wa Kayi arahagera, akomeza kumva ibyo baganira. Kayi na Karamu bakomeza gutongana. Wa mwana wa Kayi arabasanga, arabasuhuza. Baratuza, bacisha make. Umwana wa Kayi abereka ko bapfa ubusa, ko buri wese afite akamaro mu muryango. Karama arabyumva, arabyemera. Arapfukama asaba Kayi imbabazi. Kayi na Karamu barahoberana, bemeranya ko batazongera gusuzugurana. Nuko baherekeza Karamu bose bishimye. Nanone reka nkubaze, ni gute Kayi na Karamu babaye inshuti? Twasomye ngo umwana wa Kayi abereka ko bapfa ubusa, ko buri wese afite akamaro mu muryango. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Duturane mu mahoro. Kayi yari atuye ku musozi wa Bweru, akaba yari afite umugore n'abana babiri. Bari baturanye na Karamu. Karamu yarishongoraga cyane. Umunsi umwe Karamu ajya gusura Kayi, bamwakira neza, baramuzimanira. Bwa bwishongozi bwa Karamu ntibwishira, atangira kuvuga ko ari we ukunzwe cyane. Kayi we yaritondaga agacisha make. Aramubaza ati: "Uvuze utyo ushingiye ku ki?" Karamu aramusubiza ati: "Ubushobozi bwawe ni buke, ntawe utagusuzugura. Mvura na Muyaga bose urabatinya." Karamu akomeza ubwishongozi bwe ati: "Abantu barankunda kuko nshoboye. Abayobozi baranyitabaza ngo basinye." Kayi amusubiza mu ijwi rituje ati: "Ntawagukenera wenyine ntahari." Bakiganira, umwana wa Kayi arahagera, akomeza kumva ibyo baganira. Kayi na Karamu bakomeza gutongana. Wa mwana wa Kayi arabasanga, arabasuhuza, baratuza, bacisha make. Umwana wa Kayi abereka ko bapfa ubusa, ko buri wese afite akamaro mu muryango. Karama arabyumva, arabyemera, arapfukama asaba Kayi imbabazi. Kayi na Karamu barahoberana, bemeranye ko batazongera gusuzugurana. Nuko baherekeza Karamu bose bishimye. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Wagerageza gushushanya Karama apfukamye asaba Kayi imbabazi, ukongera ugashushanya Kayi na Karamu bahoberana, ukaza kubyereka uwo mubana mu rugo. Wakoze cyane gusoma aka gatabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.